ndagira ngo mbanze nisegure ku bakunzi bacu muri ikiganiro twagize ibibazo tekinike byatumye tudatangira ariko kubw'amahirwe y'ikiganiro cyacu kirabonetse ariko kibonetse gitinze. Ndagira ngo mbabwire bimwe biri ku murongo w'ibyigwa ni ibintu bine gusa turi buze kuganiraho kandi ndibuze kugerageza ko tubiganiraho mu gihe cy'isaha imwe gusa. Mu by'ukuri ni ikigaragaza yuko nta mahoro nubwo FPR ikomeza kugaragaza cyangwa se kwigaragaza nk'ishyaka rikomeye rwose kubera iterabwoba yateje mu banyarwanda hirya no hino, ariko ibimenyetso birakomeza kugaragaza yuko nabo ubwabo batiyizera. Ibyo biragaragarira kenshi mu madisikuru avugwa haba mu bayobozi haba mu bantu bose basigaye bakoresha imvugo yo guhakwa gusa no kwimenyekanisha kugira ngo bakize ubuzima bwabo bw'uwo munsi. Abo nise bangura inzira. Hariho hagiye habumvikana bariya ba shehe bavugaga ko Kagame asubiza abantu nk'imyuka, imirambo ikongera ikavaho ikaba bazima. Ariho mwumvise amagambo yavuzwe na Bamporiki avuga yuko Imana cyangwa se ngo u Rwanda rubonye Imana kabiri, ubwa mbere ni Kagame, ubwa kabiri n'umwana wa Ange Kagame. Ntabwo ari ibyo gusa, ndetse na nyir'ubwite Kagame nawe ubwe arabyivugira, avuga ko ari we kamara mu gihugu, akanabyivugira. Ntabwo ari bya bindi noneho bisaba ko Bamporiki abyivugira cyangwa bamubwira, cyangwa se Jean Marie Vianney Gatabazi cyangwa se Sheikh Saleh. Asigaye nawe ubwe abyivugira ati mwebwe uko mungana mwese ntacyo byantwara mbikijije ko ntacyo muri cyo, nakomeza nkabo wundi we mudahari. Ibyo ntabwo bije nonaha, bifite ukuntu byubatswe kandi koko kugeza ubwo nawe ubwe wenyine asanga ko ari we kamara. Ibyo byongeye kugaragara ejo bundi mu Bugesera, aho umukadire wa FPR yavuze ashize amanga ko ngo amahame ya FPR Inkotanyi bagomba kuyubahiriza nk'uko abakristo bubahiriza Bibiliya cyangwa se uko bubaha Imana. Ni ukuvuga ngo Kagame bamuhaye nk'Imana, ariko n'amahame ya FPR Inkotanyi bayubahe nk'uko baha amategeko y'Imana. Uwo ni uwitwa Antanazi Kamanzi, ubusanzwe ayobora inama y'igihugu y'abagore ariko mu gice cyangwa se mu gihande cyo mu Bugesera. Ibyo ariko ntibigarukira aho ngaho gusa, byongeye kugaragara noneho ku mbuga zibanga, imbuga zihuriyeho n'abanyamuryango ba FPR, aho muri iki cyumweru mubizi neza ko Kizito Mihigo fondasiyo ye KMP yari yagize isabukuru y'imyaka 10, ariko ni nabwo nawe yari afite n'isabukuru. Ni ukuvuga ngo isabukuru ya KMP na isabukuru ya fondasiyo ye bibera icyarimwe. Abahanzi benshi bitabiriye iyo hari event cyangwa se hari igitaramo niko nabyita cyabaye ku buryo abahanzi nyarwanda barimo Babyumvuhore, Jean Paul Samputu barabyitabiriye bagira uruhare, ndetse bamwe baririmba indirimbo ze no gutaramana n'abantu bizihiza isabukuru y'umuhanzi mugenzi wabo. Ntabwo ari umunyarwanda gusa, ntabwo ari Kizito Mihigo gusa, ahubwo bafitanye n'amasano y'ubuhanzi. Nyuma ariko yo kwizihiza uwo muhango, abarimo Jean Paul Samputu birukanwe ku mbuga kubera ko bagaragaye muri uwo muhango. Ese noneho turacyakeneye ibihamya yuko Kagame yishe Kizito, cyangwa se n'iby'intore ubwazo zizera urupfu yaba yarapfuye? Ni iki gishobora gutuma umuntu wagiye kwizihiza KMP cyangwa se isabukuru ya Kizito, ni iki cyatuma umwirukana ku mbuga? Ibyo byabaye kuri Samputu Jean Paul, bamwirukanye
ku rubuga bita Ngirankugire, ngo ni urubuga rw'intore rwitwa Ngirankugire, aho batangiye bavuga yuko ari inyangarwanda. Yenda mu magambo yabo muri buze kwiyumvira ntibavuze inyangarwanda, ariko birarenze ibyo bamwise. Nabo ubwabo ntibazi icyo bashaka. Ariko noneho nongere ngaruke ku kintu kimwe mbere yuko ntangira kubashyiraho icyo kiganiro cyabaye kuri Ngirankugire. Nuko kugeza uyu munsi batubwira ko Kizito yiyahuye. Ibimenyetso biva kuri izo mbuga byo bikatubwira ko bamwishe bagira ngo bamwikize kuko yari yarabaye umwanzi, atari umwe muri bo. Ibyo muraza kubyumvira sinjye uri buze kubibabwira. Mu bindi harimo urupfu rwa Perezida Mkapa wa Tanzania. Buri gihe iyo tubonye abakuru b'ibihugu bapfa mu bindi bihugu bakunamirwa n'abandi bakuru b'ibihugu, hari byinshi mu Rwanda tera gutekereza, nko kubona umukuru w'igihugu dufite umwe wigeze kuba umukuru w'igihugu ukiri muzima adashobora no gutumirwa no mu birori, adashobora gutumirwa mu birori by'igihugu, haba muri FPR yabayemo akabera n'umukuru, ndetse nawe ubwe yayoboye biriya mihango, ntibashobora kumuhamagara. Kandi baramuhamagaye bamwinjiza ku muryango nimero 20. Ukareba uburyo mu Burundi baherekeje umukuru w'igihugu cyabo, ukareba uburyo muri Tanzania barimo guherekeza umukuru w'igihugu cyabo, warangiza ukabona iki kihebe kihawe intebe mu Rwanda bakavuga ngo bagihaye ubunyarwanda kuko bakigiriye impuhwe ko ntabwo cyari gifite ubwene gihugu, igihugu kivukamo cyaramwana. Uwacu cya kihebe kirangije ibihano, baragifunguye, bagiye kugihemba ubunyarwanda. Uwacu bareze ibinyoma, araho yari umukuru w'igihugu, ntibashobora no kumuha n'ikaze no mu birori byabo bya independence cyangwa se n'ibyo kwizihiza FPR Inkotanyi nawe yagize mu Rwanda. Bakavuga ngo ubumuntu. Benoit Umuhoza kuri iyi ngingo afite icyo yavuze ku buryo bibuka umukuru w'igihugu Mkapa, ndetse n'isomo dukwiriye kuvanamo nako nk'abanyarwanda. Habimana Jean Claude nawe, Pasteur Jean Claude Habimana araza nawe kutubwira icyo atekereza kuri iyi mvugo imaze kugaragara mu banyarwanda benshi bitiranya Kagame n'Imana. Noneho nabo hasi bo byarenze kuba Kagame ari Imana, ko ibyo byaremewe, ahubwo barashaka ko Bibiliya isimburwa n'amahame ya FPR Inkotanyi. Ntabwo nshobora kubabwira ko njyewe ubwanjye ntashobora kubyumva, turabivuga ahangaha kuri radiyo. Ibi niba bidashobora wowe kugira ngo bigukangure ubone ko mu by'ukuri igihugu cyacu nta gihugu tugifite, nibura ureke bariya bamoka bamoke, ntabwo ari ugitutsi n'abamutsi, ariko abandi mugabanye gukomeza kuririmba FPR. Mwarabibonye ejo bitwa ba Rustobe bavuga bati mudufashe guhashya, mutubwire inama uko muhashya abanzi b'igihugu bari kuri internet. Tuzi ko mubarasa, ariko abo abatararashisha amasasu mubahashya. Uri Rustobe Nsengiyumva wakora ku bitaro avura abantu. Ese buri munyarwanda uri muri Indiana, ntabwo mvuze wo muri opposition gusa, yakumva ko atekanye kujya muri biriya bitaro bye muri Indiana mu gihe bishoboka yuko uwo badashaka wese bamwita ko ari umwanzi w'u Rwanda? Eske hari umunyarwanda wakumva kubagirwa hariya aho uriya Rustobe Nsengiyumva ategurira ibyuma abandi baganga, ko ibyuma azategura umunyarwanda ugiye kubagwa hariya atarabona muri Rwanda Day, atarabona muri komite muri diaspora ya Indiana? Uwo munyarwanda azumva atekanye ko ashobora kuvurwa n'ibyuma bisukuye cyangwa bitarimo rwangendanye? Ibyo ngibyo mubikorera iki? Reka tubanze rero mbere yuko tuza kuri ibyo byose, mfite na
audio twagerageje cyakora guhindura amazina nako amajwi umwe mu nkeragutabara yatwoherereje nyuma y'uko yumva wa musaja nise Birko cyangwa nzita Birko kuko nawe azakomeza kugaruka avuga ati yewe mu by'ukuri sinshobora kubaha ijwi ryanjye kubera aho ndajya nibutse n'abandi ko uriya muntu yagerageje guhindura ijwi rye uko bishoboka kose ntabwo ari kuriya avuga ariko aravuga ati mugerageze mu mpindurire ijwi iyo audio nayo turaza kuyigarukaho aho akomeza kuvuga ko FPR inkotanyi igeze aharindimuka ndetse n'ahamagarira n'abandi banyamuryango ndetse n'abasirikare gukanguka. Uwo ni inkeragutabara mu gihugu cy'u Rwanda yavuze ati nimushobora guhindura amajwi yanjye nzajya mbabwira situation uko imeze kandi tuzakomeza kubikora. Uyu munsi twashoboye kubikora, ndashimira ababidufashijemo. Iyo ni audio turi buze gukina nayo muri iki kiganiro. Mbere ariko yuko tujya kuri ibyo byose ndagira ngo mbasangize ikiganiro cyabereye muri rubuga rwitwa Ngira Nkugire, mwumve aya ma audio yahavugiwe noneho mureba aho igihugu cyacu kigeze. Ngira mu ngi nakumvise na Nyankaka bon ndabashimiye cyane, ndabashimiye ukuntu musho. Nsubira inyuma gatoya ndagira ku bantu dutangiranye aha cyangwa se tatangiranye ni reaction cyangwa se ibyo bavuga kubera ko Sambutu Jean Paul yagaragaye muri ya muhango ukwizihiza isabukuru ya KMP cyangwa se Kizito Mihigo Foundation, noneho na n'isabukuru ye y'amavuko. Abo rero bari ku rubuga nawe yarariho, ariko guhera uyu munsi cyangwa se guhera icyo gihe ntabwo akiri umunyamuryango w'urwo rubuga, ubwo bamwirukanye. Nagira ngo kandi mumbabarire ndaza kugaruka ku kibazo cya Karasira Aimable, nawe wandagaje FPR inkotanyi igaragaza ko nta nzego zikora mu gihugu. Kubona mu rwandiko bamwandikira, mwabibonye kuri za YouTube, bamubwira ngo ikibazo bafitanye nawe ni YouTube channel ye ngo ituma adakora akazi. Babizi bate? Bamubwiye agakora akazi ahubwo bakamwirika bakerekana akazi atakoze akariko. Kuki bamubwira iki kimubuza gukora akazi? Ashobora kuba bimubuza gukora akazi bishobora kuba atari no kuri YouTube channel, yenda yagiye n'ahandi. Kuki aribo badetermina icyatumye adakora akazi cyangwa se titabira ibikorwa by'akazi? Ako si ibyo gusa, birego ishyano ryose bamushyizeho ibirego birenze ibyo bashize kuri Yesu nk'uko nawe yagiye abikoraho reference. Ntabwo yize PhD, ntabwo yize ngo gahunda ngo yari ngo ntabwo nako ngo yabonye PhD nk'uko yari yarabisezeranye, ngo ntabwo yakoze ibintu bya recherche. Ariko ntibibagirwa no kuvuga bati ikintu nyamukuru niyo YouTube channel yabo. Ishyano ryaraguye mu Rwanda. Noneho mumubwire kubona bamuhora icyo avuga ati uriya muntu yarakwiye kwirukanwa ku kazi. Abandi nabo bati ako kanya reka tumwandikire urwandiko. Really? Ni ukuvuga ngo ibintu byose biri mu gipfunsi cya FPR inkotanyi. Reka twumve uyu muntu, twumve nako iki kiganiro ntabwo ari umwe gusa. Noneho turaza kumva n'icyo Samputu nawe yabivuzeho muri nawe bataramwirukana, ariko hari gato gusa mbere yuko bamwirukana. ba nyakubahwa mugize uru rubuga, nagira ngo banze baramutse aho muri hose, mbifuriza amahoro y'Imana. Ariko kubifuriza amahoro y'Imana ntago mbaye nka bamwe
numvaga babwira Samputu ko bamwifuriza amahoro, bamwifuriza amahirwe masa, good luck mu murongo arimo. Oya, ntabwo ari byo genda bivugamo ko nimba ugaragaza ko utari mu murongo umwe n'umuntu and then ukamubwira ngo good luck mu murongo arimo, ibyo byo ntabwo nemeranya namwe. Ntabwo nshatse kuvuga ko muri kimwe nawe, ariko nanone aho ngaho nagira ngo mbabwire ko mwatanye. Nimba urimo kubwira umuntu ko yayobye ugasoza umubwira ngo good luck, it doesn't make sense to me. Ni ukuvuga ngo nimba urimo ubwira umuntu uti ntabwo ibi n'ibi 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 biri mu murongo uboneye, hinduka cyangwa se guma ugaragaza uwo uri we, ntabyo birashoboka. Iyo ni message nyine, ni message ibe message, then kongeraho ngo good luck kuri jewe it doesn't make sense. Ni nko kuvuga ngo uhirwe jye simpirwe, kuko ntabwo mwembi mwagira amahirwe. Nimba uri mu murongo umwe nawe afite undi murongo arimo kandi bisa nkaho bihabanye cyangwa se bihanganye, ukamwifuriza amahirwe masa, anyways, icyo cyo gihe nifuje gutindaho cyane. Icyo nshaka kuvuga rero, nanabivuze no mu nyandiko, ndababwira nti Imana yaduhaye ubwenge ngo tubukoreshe. Ndanabashimira ko buri wese agerageza cyangwa abukoresha uko ashoboye. Nagira ngo mbasabe ko tudatinda ku bintu byigaragaza. Umuntu yatweretse uruhande ariho, umuntu yatweretse uruhande ashyigikiye, mu magambo make yatweretse uwo ari we, kandi twanagerageje kumwereka ko tutari abana, hari ibyo tubona ndetse dufitiye amakuru. Ntiyigeze afata umwanya wo kugira ngo atwereke ko amakuru tumufiteho cyangwa twamugaragarije ahabanye n'ukuri, kuko ngira ngo ndibaza ko buri wese azi neza ko hari igihe nigeze kwereka Samputu ko tumukemanga, ko hari ibikorwa yigeze kwitabira byo kwibuka bose, ndetse ndabaza ntese kwibuka bose bishatse kuvuga iki kuri we. Bon, hariho bamwe muri twe bagerageje kubidefanda, baravuga bati yaguye mu mutego n'ibindi bagerageje kuvuga, ntari busubiremo ariko bihari muri record. Nawe ubwe mu gikari twaraganiriye, agerageza kwiyambika uruhu, njyewe mu by'ukuri ntemeranya n'uko urwo ruhu ari rwowe, nabyita ko ari ikirura cyambitse uruhu rw'intama.
ariko kuri guca mu ziko ni gushya. ukuri guca mu ziko ni gushya. yagerageje kunganiza kenshi mu gikari, anyereka ko atari umuntu ushobora gufata initiative yo kurwanya igihugu, gushyigikira abantu batari mu murongo, kubaka igihugu bagendana n'umurongo leta y'u Rwanda uyu munsi irimo. nk'uko n'undi yakomeje kubivuga, avuga ati ntidukwiye kumwitiranya, ariko ntabwo ibikorwa bye bigaragaza ko dukwiye kwizera exactement ibyo avuga. So rero njyewe nagira ngo mbahe ubutumwa mwese uko muri kuri uru rubuga. burya ubutwari buraharanirwa. twese uko turi hano nta n'umwe wizanye ku isi, nta n'umwe uzi igihe azabira ku isi, ariko burya ubutwari ni uguharanira kuba uwo uri we, ukabigaragaza ndetse ukarinda upfa utishushanyije. Njye rero nagira ngo mbabwire ngo uyu mugabo imyaka afite, uko angana na experience afite, ntabwo ari uwo kutubwira amagambo nk'ayo arimo atubwira nonaha. niyemere apfe nk'ikigarasha cyangwa se ajye mu murongo muzima. nibyo nanjye nibyo ndimo mvuga nonaha, ntitaye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose. umurongo ndimo ni uwo nguwo, ntabwo nshobora gushyigikira na rimwe umugambanyi w'igihugu, sinshobora gushyigikira na rimwe umuntu witandukanya n'ukuri kandi kuzwi kugaragarira benshi. nibyo ibi ngibi duhora tuvuga, abantu bahora barwana nabyo, abantu bapfobya jenoside bakanayihakana. bazi ukuri, abenshi nibo banayikoze, ariko ntibashaka guhamya ukuri kuko bazi ingaruka zirimo kuri bo. so sinzi rero nimba na samputu ari uko nguko, numvise benshi bamwita umuvandimwe. sinzi niba ari umuvandimwe umuvandimwe nyine, cyangwa ari ugushaka nyine kugaragaza ko dufite isano duhuriyeho nk'abanyarwanda. but whatever, jyewe ntabwo nshobora gushyigikira na rimwe umuntu uyobya uburari, umuntu ushaka gufata anyway. reka ndeke kurondogara nk'uko wenda nashobora kuba nanarondogoye.
ariko mu magambo make cyangwa menshi yanjye, napfa nonaha, napfa ejo, napfa nyuma y'imyaka 50, nta na rimwe igihe nzigera nshyigikira umugambanyi w'igihugu, nta na rimwe nzigera nshyigikira umuntu ushaka koreka imbaga y'abanyarwanda yitwikiriye inyungu ze bwite, kandi nibyo benshi nako bose barwanya leta y'u Rwanda uyu munsi baraharanira inyungu zabo. Ariko izo nyungu zabo, izo nyungu zanyu ziricisha imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda hirya no hino, itagakwiye kuba isafaringa. uwo ngo abatwandikiye batubwiye ati ijwi ni ry'uwitwa Ntwari. Izi njiji rero mu by'ukuri zigize nk'abantu bameze nk'abaseparatiste bumva ko ahari bagomba gutandukanya abatutsi bakajya bakora ibintu byabo ukwabo, abahutu bakora ibintu ukwabo. Jyewe niko namwumvise avuga ngo nta muntu ukwiriye kujya mu bintu bya Kizito kubera ko hari abandi bantu yasanzemo yenda bafite imyumvire itandukanye nawe, ariko bamwe muri abo ngabo barimo na twebwe bose tutari abahutu, ariko mesaje y'iyi niba mushobora kugisubiraho ngo yumve neza, ni ibyo bavuga, kandi muraza no kubyumva no ku bandi, kubera ko yagiye ngo ahantu habereyemo ibuka bose, ngo abantu ahantu babonye bise ari ahantu atarakwiye kugaragara. Njye nkitekereza, ariko nahoze nibaza ubwo numvaga audio bwa mbere, nibazaga se aba bantu mu mabisi y'u Rwanda barabatoranya muri Rwanda iyo bajya kugenda batoranya abantu bazi ibitekerezo bya buri muntu baba bicaranye nawe muri bisi cyangwa se no mu ndege. Ni ibiki baba bavuga? Ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kujya no mu gitaramo cy'abantu baririmba ibintu abakijemo, ntabwo ari ngombwa ngo mube muziranye. Ushobora kumva injyana y'uwo muntu ariyo ushakira gusa, ariko ibi ni ibiki? Reka mukomeze mwumve uko iyi ntambara yakomereje kuri urwo rubuga rwa Ngirankugire. Urumva rero ni Ngirankugire nyine, ubwo basanze hariya ari Ngira ariko nta Nkugire irimo. Reka twumve uko iyindi ntore nayo yavuze. Intore hamwe bavandimwe basangirangendo, ndabashoje mwese. Izi mpaka naninze kuzinjiramo kuko nabonaga ko wenda hari aho zishobora kutugeza tukaganira kandi tukagira n'icyo twanzura. Samputu arabizi ko tuziranye cyane kuva kera, za Sodevi, Igisenyi, mu Ngeri, hehe. Ahantu tuba gato ariko twarabashyigikiraga, tukabakurikira, tukabakunda cyane. Bari abasore bagezweho kandi baturwaniraga n'ishyaka nk'ubwoko bw'abatutsi. Twari tubiye mu bihe bikomeye, kwiga ku Gisenyi ntabwo byari byoroshye, ariko baturwaniye ishyaka, tugatarama, tukaryoherwa, tukibagirwa indwara zose twari turimo. Ikindi Samputu arabizi dukorana umurimo w'Imana, haba muri Canada. Jewe rero icyo ndimo kubona harimo ibintu bibiri. Samputu ni umuntu ukuzi ubwenge kandi umaze igihe kinini amerita mu bibazo by'u Rwanda. Harimo kimwe cyo kuba ashobora kuba wenda yirengagiza, cyangwa se harimo ikigaragara nk'aho ashobora kuba wenda harimo kuyoba atabizi. Samputu mwene data, muvandimwe, ntabwo ibyo urimo kuvuga bya Kizito cyangwa by'abahanzi cyangwa byo kuvuga ngo umuntu utifuza kuvugana nawe, ntabwo ari byo. Uwo tutifuza kuvugana nawe n'umwanzi w'igihugu, kandi ibyo biraremereye cyane.
iyo umuntu yemereye ko ari umwanzi w'igihugu nta mpamvu yo kujya kwintataininga nawe. ntabwo twintataininga n'abanzi b'igihugu. ijambo ry'Imana riravuga ngo niba udashyuhe ntukonje nzakuruka. So ni byiza kugaragaza aho uhagaze. nawe byo uvuga ngo umuresikape se uburesikape ubwabyo ntabwo bibuza ushaka kuba ikigarasha cyangwa ushaka gupinga cyangwa se ushaka kugambanira igihugu kuba umugambanyi. abyo ntaho bihuriye. gusa icyo mbona ni kimwe, Samputu dufashe n'abandi babikubwiye kandi barabizi ko ngenda kubwira mu kivandimwe. ntabwo niba tubikubwira nuko harimo n'urukundo, harimo no kugerageza gukeburana. umuntu amesa kamwe. iyo umuntu ari umwanzi w'igihugu ari umwanzi w'igihugu. gushaka kubyita andi mazina no kubigorora no kubiha iyindi formule n'iyindi sura n'ishusho ntacyo bihindura nta na kimwe. kuba umuntu akora ibikorwa by'amahoro cyangwa se aharanira ndi umunyarwanda cyangwa se yigisha unity and reconciliation, ibyo rwose benshi turabikora, ariko ntabwo umwanzi w'igihugu umwintataininga. no, ntabwo umwanzi w'igihugu umwintataininga. igihugu cyacu cyadukostinze ibintu byinshi, amaraso y'abacu ari abarwaniye igihugu kukibohora, ari n'abacu baguye muri jenoside. ntabwo dushobora kwintataininga umwanzi. abahisemo kunyura iyo nzira ntibahitemo bagende, ariko wowe dufashe utwereka aho uhagaze, we gutandaraza please. oya, ntabwo rwose wasobanuye wisobanurira nabyumvise, ariko dufashe utwereka aho uhagaze, utubwire uti umwanzi w'igihugu n'umwanzi w'igihugu kandi ngomba gufatanya n'abamurwanya kumurwanya, cyangwa se mpisemo kumwakira nkumva ko ndi muri tolerance y'ibyo akora. rero nibaza ko kuri uru rubuga atari yo gahunda ntabwo ari kujya muri tolerance kwitatanya umwanzi w'igihugu, kuvuga ngo waganire nawe cyangwa wasangiye nawe ngo bikabaza abatamukunda. si question y'urukundo. Jean Paul dufashe, ntabwo ari question y'urukundo, ni question y'uko ari abanzi b'igihugu period. rero iby'ubuhanzi, ibyo kubabarira, iby'iki, please tubabarire, utubwire uti jyewe bariya abantu bashyigikira kubera impamvu iyi n'iyi kandi niyo nzira mpisemo, ariko ibyo kutwereka uruhande rumwe, akaguru kamwe kari hariya akandi kari hariya, oya, ntabwo ari byo. tugomba kumesa kamwe. niba umuntu ari umwanzi w'igihugu tukamwita umwanzi w'igihugu kandi tukabivuga mu mazina yabyo. so nizere yuko ubibonamo urukundo rwinshi, kuko iyo aza kuba atari kubw'urukundo hari abantu bamaramaje tutakabaye tunarimo no gutaha umwanya tubabwira n'ibyo turimo kukubwira. ariko wowe niba wumva ko ibyo ukora uri mu kuri kwawe, ubwo nyine tuzagufata uko nguko, ariko we twumvisha yuko hari ibyo tugomba gufata kutariko. anyways, I wish yuko twari kubivugana amaso ku yandi cyangwa se wenda kuri telefone, nuko ntahari, ariko please feel free yuko twabiganira mu details. okay, yesa kugire neza, bye. ariko kinagise abakongera ngo Yesu akugirire neza. uwo ni umuntu wigisha gutandukanya abantu. ikindi cya kabiri, nawe ari mu bantu bagomba kwishimira urupfu rw'umuntu atazi neza circumstance z'urwo rupfu rwe, keretse niba nawe yararwendorushije, yarangiza ati Yesu akugirire neza. ubwo se mu magambo uvuze igikorwa cyari cyabaye harimo urukundo rwa Yesu. uwo ngo ni uwitwa Chantal Mudahogora. mukomeze mutwandikire mutubwira abari bo. Chantal Mudahogora, reka dukomeze mwumve iyindi rero. ntore hamwe nawe nayo yakurikiyeho ibyo yaje kuvuga. mwire mwese, ni Damien. njyewe ngira ngo icyo mvuga ikigaragara mwese, kuko ibitekerezo mwatanze ni urukundo mukunda Samputu, mumwifuriza neza, mumwifuriza amahoro, mumwifuriza ubugingo kugira ngo agaruke, cyangwa se mbese tumufitiye, munavuga ngo iki, sinavuga ko ariko nabivuze. anyway, icyo nshaka kuvuga ni kimwe rero. Samputu ni umuntu mukuru, azi ubwenge bihagije, ahubwo ibyo yavuze ngo arakura urujijo mu bantu yarukuyeho, kuko yakuye urujijo nyine, kuko yahisemo inzira imwe. mujye mu Kinyarwanda umugabo avuga, kuko niba avuga ko ari intumwa y'amahoro, iserukira amahoro igihe abanye n'uwitwa Masabo Nyangezi,
azi ibyo avuga yigeze amugarura keretse amahoro avuga ari ayo ngayo. Niba ari gukunda igihugu birashoboka ko akunda igihugu muri iyo nzira, it's okay, ntacyo bitwaye. Kandi umenye, ndakwibutsa ko muzehe Samputu, ndakwita muzehe Samputu mu by'ukuri tururungano, ndakumenyesha yuko ahangaha nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kuyungurura umuntu ukunda igihugu utakunda igihugu. No, ahangaha twese turaganira bisanzwe, turuzuzanya, turavuga duti nkaka inzu urimo siyo, dore inzira nziza niyi. Urabyumva neza? Rero kuba ugira imana ukagira abakugira inama, winana inama ugiriwe niyo nzima gusa. Cyangwa se nk'uko wakora urujiji mu bantu abumva ikinyarwanda byumvikanye twameshe kamwe. Ndibuka uganira na kuri radiyo bombore ya Murindahabi, uvuga uti njyewe na Masabo Nyangezi turakundana, turabana, turabavandimwe. That's fine. Ariko sinzi wagira undi nama ngo ave mu bye undi akajya mu bindi. Rero njye mbona no kwifuza amahoro muri iyo nzira urimo, ushaka gukora ukundi igihugu muri iyo nzira tutari cyane tuyizi uko twari tukuzi si iyo ngiyo, dufite aho twahuriraga, uko twahuzaga. Rero njye icyo navuga hari ni ukwifuza amahoro and good luck. ubu rero ubu ni Damien Nkaka, we benshi muramuzi no kuri za Facebook yaciye ibintu, ariko urumva uyu ni wa wundi basubizaga iminota 12 yose bavuga bati ibyo bintu urimo byo kwifuriza umuntu good luck uri ati ntabwo ari byo. N'uyu rero Nkaka basubizaga. Noneho ntabwo byagarukiye ahangaha, ikiganiro cyabo cyakomeje, ariko murabyumva yuko Masabo Nyangezi umuntu uhagaze iruhande rwe, umwise umuvandimwe, umwise cyangwa inshuti, nuwo gupfa no kubambwa mu Rwanda. Iki gihugu ni bwoko ki koko? Iki gihugu cyabayeho aba bantu uko muvuga ngo byitse tugakora Kagame wahindiye aba bantu bakaba uko bameze uko nguko, biragoye cyane. Reka noneho twumve uyu nawe mumbabarire, ndiho ndabona audio ntayibona, ndayibonye. Mve noneho iyi niyo mbere yuko tuza gukina ibyo Samputu yababwiye. Reka mwumve iyi ntore hamwe yindi nayo iyanze kurushwa. Mwiriwe neza abavandimwe inshuti z'u Rwanda, nagira ngo ngire reaction gatoya ku byabaye kuri Samputu. Mu by'ukuri turakuzi Samputu gukunda igihugu, waragiharaniye rwose ukunda n'abanyarwanda, kandi twese ko turi hano kuri uru rubuga ndumva ikituranga ahanini ni ugukunda u Rwanda, ni ugukorera igihugu cyacu, mbese tukirinda tugasigasira ibyo tugezeho, kandi tukarinda n'icyagikoma cyangwa se abakivuga nabi cyangwa se ikintu mbese cyasubiza umunyarwanda inyuma wese kubera umuntu w'umugizi wa nabi uvuga nabi igihugu cyangwa ukorera nabi igihugu. Gusa baca umugani ngo umutwe umwe ntabwo wigira inama. Ndumva uri hano uri kumwe n'abanyarwanda, hari abo musanzwe muganira n'iki, kandi iyo sije ndumva mbere y'uko iza ahangaha hari abaciye inyuma ibyo bita mu gikari barakuganiriza. Ndabyibaza kuko bikunze kubaho cyane, iyo habavutse ibibazo abantu bagaca mu gikari bakaganira ibyo bakemura bakabikemura, ni ku bintu nk'ibyo. Ariko
icyo narashaka kuvuga ngo umuti umwe ntigira inama ni ukuvuga ngo abenshi hano barakondana icyo kintu wakoze. Icyo kintu wakoze kiragayitse, nanjye rwose ndakigaye rwose, ahubwo wikebure wumve ubutumwa umuntu ariho akubwira uwo ari we wese, kuko hano ndibaza ko turimo benshi tugukunda. njye ndimo rwose, nagukunze kuva nkumenya waje i Burundi muri fundraising donc na ba De Gaulle bara ndakuzi nk'umurwanashyaka, nk'ukunda igihugu, ariko uriya Kizito n'ubuzito bwe n'ibyakoze byose, njye nkubwiza ukuri, umva kuva yarakoze biriya bintu kugeza ubwo arinda arunduka akagenda yiyahuye, uzi impact byateye. ni ukuri kugira ngo wo guharabika n'isura ryawe bivemo, era cyangwa se wirabure, ni kimwe muri ibyo, uretse kuba nyine akazi yazi. njye rero nkugiriye inama, bivemo cyangwa se bikomeze, nabyo ni uburenganzira bwawe, wa mugani uri mukuru. nako kantu gusa nashaka gushyiraho, ngo nawe ntugire isura mbi, ugire ikintu cyubahisha izina ryawe, cyubahisha izina ry'igihugu, abanyarwanda muri rusange. ni icyo ngicyo nashaka kugereka. murakoze rero, mugire umugoroba mwiza. ese ubundi ibyo avuga kuvamo umuntu, ni ukuvuga ngo baramusaba kwitandukanya n'umuntu utakiriho, rero umuntu utagihari. uyu ni wa wundi bise Nyiramongi. Nyiramongi rero nguwo ni Nyiramongi koko, ngo yitandukanye na Kizito. umva, ntabwo bimwe byari byanditse, ibindi byari amawodiyo. reka yenda ko tutari burare muri ibi, dushyireho reaction cyangwa se ibisubizo bimwe Samputu yagiye abaha. reka nawe ni audio zitari nini cyane, ariko zikubiye mu bice bibiri. reka twumve iya mbere. bavandimwe rero, nk'uko mbivuze, reka mbasubirize muri audio, nsubirize kuko ibibazo ni byinshi, cyangwa no kwisobanura byose mbikorere rimwe, hanyuma nibyo byiza, hanyuma tuguye tuganire. ariko icya mbere mbaje ndashaka gukuraho urujijo rw'umuntu ushobora gutinyuka akaba yanyibeshyaho mu gukunda igihugu. twese hamwe n'iyi gurupe ibereyeho ikintu cya mbere ni uko dukunda igihugu. sinumva umuntu ushobora gushidikanya kubera wenda aho nahisemo kuganira nawe, cyangwa aho nahisemo gusabana nawe, cyangwa aho nahisemo kujya mu birori bye, ngo uhite ubona ko umuntu, kuko wowe utamukunda cyangwa utamushaka, uhita uvuga ko umuntu yatandukiriye ukamwibeshyaho. ibyo bintu mubireke. ntabwo kuba nataramanye n'abahanzi cyangwa abahanzi, kuko kiriya cyari igikorwa cya mbere n'abahanzi, nanjye ndi umuhanzi. noneho rero umuntu kubera ko nifatanyije n'abahanzi, wowe wumva udashaka, noneho ngo uhita hano uciraho imanza nk'uko nabibonye. hari isi gurupe gusa, hari n'izindi nazo maze nabwo ndahita nisobanura. usanga dusa nkaho dushidikanya ku kintu kandi tukiza. twese hano nta muntu utanzi hano, turataramana, turaganira. yego, ariko wa mugani n'ibyo abantu bose ntabwo batekereza kimwe. ushobora kuba nahisemo kujya gutarama hariya hantu wowe utahashaka, ariko ntibivuze ko wanze igihugu, ntibivuze ko wadohotse, ntibivuze ko none utakiri kumwe n'abavandimwe. icyo bintu mubireke rwose. mwese murabizi ko ndi ambasaderi w'amahoro, nigisha urukundo n'ubumwe n'ubwiyunge, kandi murabizi ko umuntu wigisha ibyo bintu aterwa amabuye, niyo yaba ari mukuri uko yaba ameze kose aterwa amabuye. ariko sinterwa amabuye nkamwe munsi. ubu se noneho reka mbabwire n'akantu kabaye ejo bundi twakoze Liberation Day. mbaho urugero, iraba ndaririmba, hari gurupe ya WhatsApp y'abantu dufite imyemerere kimwe,
maze iminsi ibiri sobanurira ngo ntabwo wagombye kujya kuririmba ngo ibintu politike ngo dusengana kuko turi kuri iyo groupe turasengana mwumve ndababwira ntabwo nari nzi ko n'abantu basenga bagira ubujiji igihugu cyataramye igihugu kiraserebura umunsi mukuru w'igihugu ngo singene ngo nuko ngo nsengana namwe ahubwo nakoze igikorwa cy'Imana hariya ubwo namaze iminsi ibiri sobanura nahangaha mu mbabare ne kumara igihe sobanura nta muntu ushobora kuba tutumva bimwe ibintu hari nk'ibintu tudashobora kumvikana tuvuge nimba nubwo turi hamwe ariko tuvuge nk'ubu urugero nkasengera ahantu udasengera najya gusengana n'abantu kuko udakunda ugahita uvuga ko navuye mu murongo kubera ko nagiye gusengana n'abantu wowe udashaka icyo bintu mubireke ntaho bihuriye ahubwo ese kuki utantuma kujya kuzana abo bantu nkabigisha gukunda igihugu bo mu magambo make narisobanuye kugira ngo mwumve nkatwe tube dukora uyu murimo ubusanzwe uririmba urukundo uririmba amahoro uririmba ubwiyunge uhura n'ibibazo ariko rero wabihura nabyo ariko apana abantu nkamwe banzi tuziranye ntanagombye no kwisobanuraho ndumva ari byo rwose ntumunyibeshyeho kirabo biriya bya yirushanwa bampamagara narababwiye nize ko mutajyana ibintu byanyu ya politike nimba atari politike akaba ari gutanga amanota indirimbo zivuga nanjye nanaririmba nimba mukurikira mwarebye nanjye naririmbye indirimbo yari Kizito indirimbo naririmbye niyihe hitamo indirimbo nasubiyemo niho uhita ubona umuntu akavuga uyu muntu dore n'indirimbo nari naniwe guhitamo n'izindi nahisemo iyihe Amerika n'Uburaya nta gihugu ibyo bihugu mvuga u Rwanda ariko nimuzibagirwe ko muri abana b'u Rwanda iyo message urayirenzeho uje kuntongera hano ntunabyumve ewe Mungu wanjye ndisobanuye kandi numbabare ntazagira umuntu wongera kunyibeshyaho rwose ndagutubwo turagumye tuganire ni igice cya mbere bikamwumve rero nyuma bakomeze kumucanira uko byagenze Mwiramongi nakumvise na Damyenkaka bon ndabashimiye cyane ndabashimiye ukuntu mushubije rwose mwuka byaremye mbabwire umuvandimwe wanyu haraho umuntu avuze ngo byo ngo bivemo ibikimvamo n'ibiki ndimo nta kintu kiri ndimo mwuka byaramwe nta kintu nta kuvuga ngo bivemo nkaho nk'umwana mukuru ibyo nkora ndabizi iyi ni mission ni akazi ni ibintu maze imyaka nkora nta kintu kimwe urumva niyo najya kuvuganira n'umuntu wowe wita umwanzi naba ngiye mfite mission yo kumuhindura mfite mission yo kumwigisha nta kintu na kimwe nshobora gukora igihugu kidashaka cyangwa ikintu nawe umwe muri groupe hano mudashaka nisobanura bihagije ntabwo nagumye gusubiramo ayo magambo ariko nayo gusobanurira abantu hano kuko hari n'abari kwandika kagira ngo nigiye bakubwira kumbi nta nubwo ari nanjye bari kubwira ko bimaze kuba byinshi barandika buri muntu wese avuga imitekerereze ye n'imyumvire ye ariko nta gikuba cyacitse nta kintu cyabaye ngo ku buryo umuntu wumva ngo yagiye hariya no guverinoma zibaho nyinshi nzijyamo hari n'indi nzajyamo ejo n'ejo ubundi zirahari urumva aho nzasanga barimo bahakana jenoside nzajyayo ntuzambuze kujyayo kuko uzavuga ngo wagiye kwifatanya na munya wagiye kubabuza wagiye kurwana ntabwo muzajya muhora mubona abantu bari hariya bakurwanya ngo noneho wowe ngo ubihorere bagumye barwanya niyo makosa tuyo dukora usanga abantu urabihorera umuntu w'umwanzi w'igihugu uragenda ukamusohokamo uruti dore igihugu aho gihagaze cyangwa uko tumeze ukarwana intambara ntago wicara gusa ntibibaho noneho igihe rero mfite izo nshingano ikindi turakunze tuganira ariko hari imvugo ntashobora kujyamo ntago njya mu mvugo z'ibituti ntago mwuka byaramwe dore gahunda yanjye ni urukundo ni ubumwe n'ubwiyunge naho mpagaze no gukunda igihugu wenda dushobora kutumvikana kuri strategy ndabibona wowe ufite strategy y'uko ukunda igihugu no kugikorera ukurikije uko wowe ubibona ko nanjye ndikiyanjye ntago naje wo kukubuza uburyo bwawe ukora bwo gukorera igihugu ibyanjye ubwanjye ndekire kandi sinshobora kugukoza isoni bw'ibimenye
ntabwo nakoze isoni wowe na hano mu bavandimwe sinshobora gukoza isoni sinshobora gukoza isoni igihugu cyanjye ibyo mubyibagirwe urumva muraza kubibona ubwo turagumye tuganire kandi nabonye n'abavuga hano badafite information ntazo bafite ntibazi ibintu ko byatangiye ntibazi gusa baraza bagaca imanza bo ariko ntacyo turabimenyereye mwebwe rero ndabashimiye n'abandi ubu ntagize umusubiza Kayigamba ndagushubije we ndagushobora no guhamagara nkongera nkagusubiza wowe tukumvikana kandi ibi byo mudakunda simbikora rwose ntago turabavandimwe gusa ndaza gusobanura strategy z'ibyo nkora kuko benshi batabizi nuko nkora n'akazi nkora nuko mbikora noneho abantu babyumva ko hari igihe abantu baza ugasanga baratongera umuntu batazi akazi ashinzwe batazi n'impamvu ari bagakora gusa bapfa kuvuga gusa hari abantu bavuga badafite information zidahagije ugasanga bibishye ku muntu bo ni ibyo rwose murakoze gusa ndabashimiye abagize inama bangira murakoze nta bindi rero dukeneye kumva kuri ibyo umugani wa Samputu nawe uretse nuko ibyo ngibyo FPR siko bigenza niyo wagize ibyago wagize wapfushije n'amakwe n'ibindi byinshi nk'ibyo by'imihuro kwerekana kuri umunyamuryango mwiza ni ukwitandukanya ni ukugendera kure abo bantu nubwo bari abavandimwe nubwo bari inshuti za hafi ntugomba gukora ikintu cyerekana ko muri kumwe ibyo kujya kubabwira ngo ni ukubegera kugira ngo uzabahane cyangwa se ubajyane aho bashaka ibyo ngibyo nubwo wavuga gute nanjye FPR niba utayizi bayizi ariko ibyo ntabwo ari imikorere yayo ntabwo ari ko bigenda yes ubundi byakabaye byiza nyine yewe na Yesu yaravuze ngo mujye mu mahanga muhindure abantu bose abigishwa ariko ntabwo ariko bimeze mu nkotanyi ni nakato ni mu nyangire n'ibyo ariko noneho Kizito yarapfuye legacy ye abashaka kuyikomeza bakwiriye kuyikomeza nta mpungenge ndetse ibi bitere imbaraga n'abandi benshi cyane bumva izi nsangano za RPF iyi buryo association yapfuye ibintu byose ari FPR hose mu bitaramo FPR muri university bira bya Karasire Mable ni FPR uyu munsi Ruhunga Jano Colonel Jano wa umudirecteur mukuru wa RIB yabwiye abanyamakuru ngo ntibazajye bajya kubaza ibibazo barafinda ababwira ati mwebwe muri aha sivuga ko ari mwebwe mwabikoze ariko ntibikwiriye ko abantu bajya gushinyagura umuntu urwaye yaraje turamuinterogatinga dusanga arwaye really nimwe mwasanze arwaye dusanga ari umusazi uribaza kubona umuntu ukuriye RIB avuga amagambo nkari yaraje turamuinterogatinga tumubaza ibibazo duhereye ku byo asubiza twumva ari umusazi tumujyana indera muri RIB Colonel nubwo waba uri umudogiteri udafite iyo kabine udafite iyo license ikugaragaza yuko wemerewe gukora iyo masuzuma kugira ngo nabwo nihagira ikintu kiba kijyanye na imyumvire yawe jijema yawe ishingiye gusa ku maso yawe warebesheje ashingiye ku marangamutima n'ubwoba ufite bwa FPR ntabwo byari bikwiriye ko umuntu ari wese akorera determination atari ko tumujyana indera ko twasanze ari umurwayi ntabwo bigeze bavuga iby'abadogiteri aracikwa aravuga ati bagezeyo baramuvuye ariko ntabwo byamushizemo ntabwo yakize neza ntabwo yakize neza atariko mwebwe muri aha ngaha mwe abanyamakuru nubwo atari mwebwe ndiho mbwira mujya kumubaza ibibazo ati mugende muburire n'abandi harya iyo uvuze iryo jambo kuburira biba bivuze iki ni ukuvuga ngo biriya ni ibyaha mubaburire warn them ntabwo ari ukuvuga ngo mubagire inama izo mpuhwe bafitiye barafinda mukagira imana ibya Karasira byo birimo ubuswa bwinshi cyane
biri mu Rwanda nako Karasiremabwe u Rwanda ko bamwandikiye nuko yanze kurugira public igihe kizagera rugira public ariko ibintu birukubiyemo ari ibyo bibazo barimo kumubaza agomba kwisobanura biteye ubwoba byatuma namwe buri muntu wese agira agahinda kiriya system birababaje cyane banyarwanda ibintu byose bikomeje kubera mu Rwanda nta kindi bitwibutsa uretse kudutera akababaro gusa ndetse n'umujinya ku rundi ruhande byerekeye kudutera ishyaka kugira ngo ikibazo kitwugarije kubona abanyamahanga abantu bari muri Canada bajya mu Rwanda rimwe mu kwezi kwa 7 kwa 8 cyangwa se mu kwa 12 muri ngwino urebe bumva bagomba kujya birirwa biteranya n'abandi bagenzi babo ngo kugira ngo FPR barebe neza really kampere kuri iriya nkuru y'iyobokamana nsigaje reaction ebyiri cyangwa yenda mubabarire duhere kuri iyi ya Mukapa aho Perezida Mukapa yamaze kwitaba Imana hakaba abakuru b'ibihugu muri Kenya bafunguye ikibuga stade barimo baramwibuka ariko ndibanda cyane muri Tanzania ndetse n'ahandi henshi tumaze kubona haba perezida bapfa bagaherekezwa twabibonye muri South Africa twabibonye i Burundi tumaze kubibona rero turabibona muri Tanzania reka twumve icyo Benoit nawe yagize icyo bivugaho mbere y'uko ngaruka ku yindi nkuru nayo nabateguriye. urakoze cyane Jean Paul kuri iki kibazo warumbajije ndagira ngo nkubwire yuko mu by'ukuri kubyerekeye igihugu cya Tanzania ukuntu abategetsi baho bagiye basimburana ndetse no ku buryo navuga kubyerekeye itabaruka rya nyakwigendera Mukapa ndarivuga mu buryo numva ko ari nka bubiri. Icya mbere cyo Tanzania ni igihugu kinini, icya kabiri ni igihugu cyubatse mu mateka yacyo ubumwe n'ubwiyunge kubahana. Kuva rero ku ngoma ya Nyerere igihugu kimaze kubona ubwigenge, Nyerere amaze kuva ku butegetsi ku bushake bwe yatanze ubutegetsi abuhereza umugabo bitaga Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi nyuma yo kurangiza manda ze ebyiri naho ubutegetsi yahise aboha uwitwa Mukapa. Icyo gihe Mukapa yinjiye ku butegetsi ku gihe igihugu cyari kinjiye mu gihe cy'amashyaka menshi. Ishyaka arariyobora imyaka 10 yarangira ahita afata icyemezo cyo gutanga ubutegetsi aboha uwitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Kikwete amaze kuva ku butegetsi ayoboye manda ze ejo bundi nibwo yahise ahereza uwitwa John Pombe Magufuli. Magufuli akaba ari uyoboye kugeza isaha. Nahoze rero nyuza amaso mu itangazamakuru rya Tanzania nitegereza umuhango wo guherekeza nyakwigendera Mukapa. Ikintu cya mbere nabaje kubona nuko mu rwego rwo kumuherekeza nabonye ko abaperezida bari bababaye cyane ku buryo nabonye na perezida uriho Mukapa nako Magufuli byageze biramunanira nawe araturikararira. Ariko yari yabanjijwe n'ubundi na Jakaya Mrisho Kikwete. Uyu ni wa wundi Kagame yageze kuvuga ko azamutegera ahantu akamwasa. Mu by'ukuri muri za disikuru zagiye zitambuka wabonaga ko abantu benshi bafite agahinda kandi bababajwe n'urupfu rwa nyakwigendera. Uyu mugabo rero Mukapa witabye Imana ni umuntu wagaragaye cyane yitangira amahoro mu bihugu bitandukanye haba i Burundi ndetse no muri Kenya. Iyo habaga havutse ibibazo bigaragara byo gusubiranamo by'ubwicanyi agakora ibishoboka byose yo kumvikanisha abantu kandi iyo misiyo ayikora neza aranayirangiza. Sindi bujye rero muri detail yo kuvuga ibintu byinshi. Icyo gihe nshaka kuvuga ngarutse aho ngaho
ni ukwerekana ko mu by'ukuri igihugu cya Tanzania demokarasi yacyo kubahana kwabo sintekereza ko ari ibya vuba ku banyarwanda kugira ngo bazabashe kubigeraho, kuko abanyarwanda n'ishyaka riyoboye igihugu rya FPR ni ibintu utabona mu ndangagaciro zihererekanya babasha no kubahana. Ndaza kubigarukaho. Reka nkwereke ikibazo wenda ubaye nkubaza cya Bizimungu cyangwa se cyo kuba aka kanya u Rwanda rushobora kuba rufite nibura perezida wigeze kuyoboraho witwa Bizimungu. Uyu munsi Bizimungu udashobora gupfa kuba wamubona mu minsi mikuru iyo ari yo yose, ndetse ngira ngo na Kagame amubonye imbere ye ibintu byakomera. Nta nubwo avuzwe, nta nubwo avugwa. Ni kubera iki? Ubundi kubahana kw'abakadire b'ishyaka kugaragarira buri wese igihe ishyaka ryateranye. Iyo riteranye rivamo ibyemezo, kandi ibyemezo bivuyemo ukabona mu by'ukuri bihawe agaciro n'abaturage bakabibona, bakishimira ibyavuye mu ishyaka wenda bibonamo, cyangwa se opozisiyo bikayibera ikibazo kuko habayemo kumvikana kw'ishyaka. Ariko mu Rwanda amashyaka ya politike atandukanye n'irya FPR usanga asa naho ategereje icyo FPR y'ubukore kugira ngo nayo abashe kugikora. Hari ikintu nshaka kukwibutsa Jean Paul, kuko nzi ko wabaye muri FPR kandi wabaye umusirikare. Hari ibintu byabagaho mu nyinjaga mu gisirikare, ibyo bitaga amakurutu. Amakurutu, ndavuga amakurutu y'inyeshyamba, sinzi ya leta ubu ngubu uko bimeze. Cya gihe abantu binjiraga bwa mbere habaga amakurutu, bakayakoresha ikintu bita introduction. Introduction yabaga ya mbere, babaga kuvuruga abantu bose baje binjira mu gisirikare bwa mbere. Waba uri dogiteri, waba ufite PhD, waba uri igiki, icyo gihe ugomba kujya mu makurutu bakakuvuruga. Ndibuka hari ijambo bakoreshaga ryo kuvuga yuko kurutu arutwa n'isazi, arutwa n'umubu. Ntacyo ari cyo. Nk'umuntu rero w'ikiremwa muntu winjiye mu bintu nk'ibyo ngibyo ukumva ko ushobora kurutwa n'isazi cyangwa urutwa n'umubu, icyo gihe wumvaga witesheje agaciro, kuko ukumva nta n'icyo icyo bagukora cyose ushobora kucyemera. Ndagira ngo nze kubihuza n'ikintu kimwe hagati aho ngaho, wenda baza kubyumva ntibagira ngo wenda ndimo ndatana ku kibazo barumbajije. Mu by'ukuri icyo kintu cyo kurutwa n'isazi, cyo kurutwa n'umubu, niko bimeze muri FPR. Umuntu akavurugwa, hari dogiteri, umuntu akavurugwa afite amashuri, akavurugwa n'umuntu ufite inkoni bitaga mukongoto, ngira ngo urereba ayifite mu kwaha, ubundi agenda gukubita kuvurugwa mu byondo. Icyo gihe nta nubwo bagutegekaga kwitaba nk'abandi, kuko urabwirwa kurutu yitabaga moja, ariko kurutu wa mbere ugitangira kujya mu byondo bamubwira ngo yitabe ngo nyawo. Ibi byose ndabigarukaho. Reka nkwereke muri FPR abaturage cyangwa se abakadiri bari muri FPR bose bakomeye ni nk'amakurutu yandi yitaba nyawo. Ni gute perezida umukuru w'ishyaka rya FPR yinjira mu nama ya FPR akabwira abantu b'abakadiri bose ateganye ko harimo uzamusimbura cyangwa se bazasimburana, simbizi babiri cyangwa batatu, agatinyuka kubwira abantu ngo mwese kimwe cya kabiri nabafunga. Ukabwira abantu bashobora kuzabaho perezida uzagusimbura, ukabategeka ko uzabafunga. Ugatinyuka ugahamagara generali ufite inyenyeri enye, generali w'inyenyeri enye nka Nyamvumba, ukamuhamagara ati we Nyamvumba, ndabeshya imbere y'abakomeye n'aboroheje. Warangiza ugakomeza ukabanyuramo. Wibuke wa muntu w'umu instructor wigishaga amakurutu yabaga afite inkoni, agenda abacamo, aca mu bakurutu akubita uko ashaka. Ni nako Kagame abikora, uzabigenzure. Nta kuntu rero ushobora kwigereranya ngo ufate ibintu bya Tanzania ubigereranye n'ibyo muri FPR ngo ibintu bizagenda neza. Ntibizashoboka, ntabwo bizakunda, kuko deja ibintu iwacu bimeze byarapfuye. Ni gute umuntu akitwa ko ari minisitiri agafata ijambo ati nyakubahwa perezida wa repubulika, urebye imitego twirirwa dusimbuka, urebye ibibazo twirirwamo dusimbuka muri FPR duterana amagambo, perezida arabyumva ibyo bintu kandi arabikeneye kubyumva, ni nabyo bishaka, ni nabo babiteje. Minisitiri agatinyuka aravuga ati, ukajya kumva SG araguhamagaye w'ishyaka akakubwira ibintu utigeze wumva, utigeze ubwirwa.
ubihuze na bya gihe amakuru turabwira ngo kurutu mwariye, kurutu mwoze, kurutu murashaka iki, nguko uko abantu babayeho mu ishyaka rya FPR. Ntabwo rero FPR washaka kugira ngo uyigereranye n'ishyaka rya CCM rishobora kuba aka kanya ritakaza perezida, abantu bakarira, ba perezida bakarira, bakicarana ari 4-5 bishimiye yuko bakoze igikorwa cyo guhererekanya ububasha kandi bashaje neza, ubigereranye n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi ntora aho ziva zikagira zirimo ziraryana, birakomoka muri FPR. U Rwanda ntirufite ubushobozi bwo kuba rwashobora gukora ikintu kimeze nk'ihererekanya ububasha mu gihe FPR ikiriho. Icyo rero je nshaka kukubwira, nagira ngo nkubwire yuko kwigereranya cyangwa se gushaka kumera nka Tanzania ni ibintu bizadutwara ikinyejana, ntabwo ari ibintu bya hafi mu gihe FPR ikiriho. Kuko kugeza uyu mwanya, niba dushaka kugira ngo tubone nk'ibyo tubona muri Tanzania, biradusaba yuko tukuraho FPR. Kuko system ya FPR uko yubatse nuko iteye kugeza aka kanya, iteye kinyeshyamba. Ntushobora kuzabona demokarasi mu gihugu kiyoborwa kuriya perezida ajya hagati y'abantu bitwa ko bazamusimbura ku butegetsi, akavuga ngo 1/2 nabashyira muri gereza, agatinyurwa gufata generali furu akamutoka imbere y'umuturage, imbere ya televiziyo. Nurangiza ngo Bizimungu arakambakamba, Bizimungu ahubwo kubakiriho Imana ishimwe. Twebwe rero twibereyeho, reka tuyoborwe kinyeshyamba, reka twibereho kinyeshyamba. Ariko ndagira ngo nsubize nkubwire yuko mu by'ukuri Tanzania yaratweze. Nidushaka kuvuga Tanzania ahubwo tujye tuvuga nka Tanzania, ariko kugerageza gushakisha Tanzania mu ishusho ya perezidanse mu Rwanda ngo hazabaho ngo guhererekanya ububasha hagati y'abaperezida, ibi ngibi FPR gihari na Kagame wayo ntabwo mbyibonamo aka kanya. Kuko kugeza uyu mwanya kugira ngo ubashe kubona ugusimbura nko kuba wamuhaye n'agaciro, mwumvikanye, uwamuteza amatwi yaguteza amatwi, mugasubizanya. Ariko muri Rwanda ntibihari. Abantu baricara bagatega amatwi perezida akajya banyuramo akabakarukaho ati ngaho wowe vuga, agahereza umuntu mikoro ngo navuga, akabwira undi ngo ngaho wowe gira icyo uvuga, akabwira umuntu ngo ngaho vuga, yarangiza ati wowe sinakumvisa, sinakubonye aha. Ubwo se urambwira yuko uwo muntu ubwira abantu azafata umuntu nka Bamporiki ngo Bamporiki ngwino usimbure? Narangiza se bazumvikana? Bamporiki maze kumuhereza umwanya wo kuyobora igihugu, ugira ngo Bamporiki yaha umwanya Jambo Kagame cyakora ngo guhita amushyira muri gereza nawe? Kubera iki? Kuko azi neza no ko namureka gatoya azamugaragaza gati nta kubahana guhari. Reka tugaruke nyuma natwe muri opposition. Muri opposition urasanga abantu bakubwira ngo ntibishoboka, nitumara gufata igihugu natwe tuzakora gutya. Ni ngombwa ko abantu babasha kureba bakaniga, tukareba ikintu tugomba gukora gishobora guhindura ibintu abanyarwanda tukabana, tukajya tubasha kubahana. Waba unsimbuye ku butegetsi nkumva yuko unsimbuye ugiye gukora akazi nkako nakoze cyangwa ukakandusha, ariko nkakubaha nawe ukazanyubaha nanjye nkazakubaha, tukubahana igihe cyose. Ntatinze rero mu magambo menshi ndagira ngo mbwire ko Jean Paul ni ukuri ntago nabasha ukuntu nagereranya politike cyangwa se kubahana cyangwa gusimburanya ku butegetsi kw'abaturanyi bacu ba Tanzania ngo mbizane muri leta y'iwacu iyoboye na Perezida Kagame, ngo bihuze. Biragoye cyane, ntago ari ibintu byoroshye. Abanyumva wenda bashobora kubifata uko babyumva, ariko ndagira ngo mbwire ko kugeza ubu ngubu natwe abanyarwanda za diaspora ziraryana hirya no hino, ibintu bimeze nabi. Kubera iki? Kubera systeme ya munyangire, kubera systeme yo kutabona ibintu nk'uko ndabibona. Ugiye muri Tanzania abantu muri opposition bababajwe nuko Perezida Mkapa yapfuye, kandi Mkapa yayo ishyaka batavuga rumwe nayo bagiye kumunamira, barakora politike bati tubane twubake twibuke Perezida wacu witabye Imana, umutanzania mugenzi wacu. Twebwe abanyarwanda turaryana. Umuntu aragira atya bati twitandukanyije n'umuntu, umuntu aragira atya nitandukanyije n'umuntu. Kubera iki? Kubera ikintu baturemyemo. Icyo kintu rero baturemyemo
kizarandukana n'imizi wenda na FPR. njye niko ndimo ntekereza. Urakoze rero Jean Paul, Imana ikugirire neza, ubwo wenda turaza kongera ngaho. urakoze cyane Benoit Muhoza. reka ntatinze ngaruke kuri kiriya kintu cy'iyobokamana. uriya Nkeragutabara twandikiye ni audio iri buze gukurikiraho nyuma gato y'aho maze kuvugana na Pasiteri Jean Claude Habimana kuri nifuje ko aza kudukorera reaction kuri iriya myitwarire cyangwa se buriya busabe bw'abakadire ba FPR Inkotanyi, aho bavuga ko bifuza ko cyangwa se basaba ko amahame ya FPR Inkotanyi agomba guhabwa agaciro kimwe n'ay'Imana. Ibyo bikaba bikurikira abamaze kuvuga ko Kagame ari Yezu Kristo Imana yabazaniye. Bamporiki aravuga ati ni tubonye Imana kabiri, umwe n'ubwa mbere twayibonye kubera Kagame, ubwa kabiri tubibona kubera umwana wa Kagame, umwuzukuru we. None shehe we ati Kagame asubiza abantu mu mirambo. Nahoze mbaza inshuro nyinshi nise kuki iyo mirambo atashubijemo Asteriya nawe umwuka ko wumva asubizamo imirambo. Ariko umweru uturutse bukuru koko Madame Atanazi Kamanzi agiye imbere y'abandi badamu ati aya mahame ya FPR Inkotanyi nk'uko mureba Bibiliya hatandukaniro. Pasiteri Jean Claude Habimana ngo uhaye ikaze muri ikiganiro kandi ntanagutindiye ndagusubiza sinze iki ni cyane utavugana, abantu benshi baragukumbuye barakubura, ariko ndagira ngo ngusabe kureyajisa cyangwa se kutubwira nkawe wihebeye Imana aya magambo cyangwa se izi mvugo nkizi zerekana iki mu gihugu cyacu. Umwanya ni wawe. urakoze bwana Jean Paul, reka nsuhuze kandi n'abakunzi ba radiyo Iteme, by'umwihariko abakunzi b'iki kiganiro. Nongere mbasuhuze. nibyo ko hashize umwanya tutabonana cyangwa tutavugana cyangwa se kuri radiyo, ariko tuba turi kumwe ku mutima, nuko nandi mu mirimo itambohokera gutuma mbasha kubona umwanya wo kuza kuri radiyo. Umbajije ikibazo cyiza rero cyane, ariko nanone kinababaje. Biragoye gukora reaction mu gihe nk'iki tumaze kumva aya maudio yose. Birerekana aho u Rwanda rugeze. U Rwanda rurimo rurinjira ahantu hakomeye kandi hateye impungenge zikomeye cyane. FPR yoretse u Rwanda nk'uko Emerenide yoretse u Rwanda. Hari ijambo ryo mu Kinyarwanda sinzi iyo ari n'umugani bavuga ngo inkoni ikubise mu cyebu irenze urugo. FPR yananiwe kurenza inkoni urugo. None amateka y'u Rwanda arimo kwisubiramo kandi abanyarwanda twese tureba. Tubihereye kuri iki ngiki Samputu yazize, azize Kizito wanzwe n'intore kubera ko Kagame atamukunze, akagira igihe cyo kumwica. Abandi nabo ko ari abantu b'abafana bakogeza batubona abambwe kandi ntibazi n'icyo azize. Samputu yabivuze neza avuga ati umuntu uharanira ubumwe n'ubwiyunge cyangwa uvuga ubumwe n'ubwiyunge uharanira amahoro aterwa amabuye. Ni ijambo rikomeye cyane. Kubera iki abantu bakunda ibyiza aribo bahabwa akato? Kubera iki abantu bakunda amahoro n'ineza y'abanyarwanda aribo bitwa abanzi b'igihugu?
kubera icyo abantu nka Barafinda, nka Karasira Aimable, nka Kizito Nyakwigendera Imana imuhore gukora idashira, Masabo Nyangezi n'abandi bose baharanira amahoro baririmba indirimbo z'ubumwe n'urukundo bitwa abanzi b'igihugu. Ese aho gukunda igihugu ni ukuba gica, kumara abantu, ni ukoreka imbaga, ni ukwivuga imyato mu mivu y'amaraso, nibyo bita gukunda igihugu? ni ukunyaga abantu, ugahuguza, ukiba, ukica, ukarimbura, ugacya, ugasirimuka, ugakubura imihanda, ukubaka amazu, ukavuga ko wasirimutse wabaye umusirimu? Uko niko gukunda igihugu? ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko iyo tugarutse mu ijambo ry'Imana, iyobokamana ryo rirabidusobanurira, kuko batubwira ko mu minsi y'imperuka tuzaba turi mu bihe biruhije cyane. Ibihe bizaba birushyira rero ngo hazaba harimo n'uko ikizaba cyitwa icyiza n'icyiza kikitwa ikibi. Nicyo kibazo dufite mu Rwanda ubu ngubu. Reka ngaruke ku kibazo warumbajije rero. Reka nsome iyi nkuru neza y'iyo mukada wa FPR, ibyo yavugiye mu Bugesera, noneho mbone kuyikomanta wenda n'abatwumva bayumvishe neza, batagira ngo wenda hari ibyo turimo kubahimbira. Iyi ni inkuru twakuye mu kinyamakuru Umuseke cyandikirwa mu Rwanda kuri interineti. Handitse ko mu Bugesera basabwe kubaha amahame ya FPR Inkotanyi nk'amategeko y'Imana yubahwa. Abagore bahagarariye abandi bo mu muryango wa FPR Inkotanyi mu karere ka Bugesera bibukije ko kubaha amahame y'umuryango ari ingirakamaro ku gihugu, kandi bakayubaha nk'uko umukristo mwiza yubaha amategeko y'Imana. Natanaziya Kamanzi, uyobora inama y'igihugu y'abagore muri Bugesera, nawe wari witabiriye umuhango wo gutangiza icyo bise umugore mu cyerekezo 2020. Natanaziya Kamanzi avuga ko kuba FPR Inkotanyi rero iyoboye u Rwanda, amahame ayigenga akwiriye kubahwa, akubahirizwa kugira ngo igihugu gikomeze gitere imbere, gikomeze iterambere kirimo. Agira ati, twe abagore tugomba kumva ko amahame y'umuryango wacu akomeye kandi ari ingenzi mu miyoborere y'iki gihugu, kuko nitwe tuyoboye. Ariya mahame tujye tuyubaha nk'uko umukristo mwiza yubaha amategeko y'Imana. Kamanzi avuga ko iyo yitegereje imigambi n'ibikorwa bya FPR Inkotanyi asanga izayobora u Rwanda igihe kirekire. Kuri we FPR Inkotanyi ifite amahame atasimburwa. Meya wa Bugesera Richard Mutabazi yasabye abagore ko ibyo baganiriye bitaba amasigara cyicara, ahubwo ko babishyira mu bikorwa. Aragira ati, ibi bibazo twigiye hano birakomeye, ariko mu bushobozi bwacu dukemura icyo dushoboye. Umwe mu bari aho muri iriya muhango yavuze ko abanyamuryango ba FPR muri Bugesera barenga 80%. Ngayo niyo makuru tubonye iyi nkuru. Ariko ndagaruka kuri aya magambo abiri, aho Atanaziya Kamanzi yavuze ngo twe abagore tugomba kumva amahame y'umuryango wacu akomeye kandi ari ingenzi mu miyoborere y'iki gihugu, kuko twe ngo nitwe tuyoboye. Cya kabiri yavuze ngo ariya mahame tujye tuyubaha nk'uko umukristo mwiza yubaha amategeko y'Imana. Ibi ni ibintu, iyi ni statement ikomeye, kubera ko wenda abategetsi bo mu Rwanda bo bapfa kuvuga ibyo babonye kubera ko bazi ko n'ubundi ari bwo bwenge bwabo kandi niho bugarukiye.
bumva buriya bo bavuze neza, bumva bakoze neza, ariko ibi ni ibintu bikomeye cyane umuntu utekereza ujijutse adakwiye gukinisha. Twagiye tubona ingaruka z'amagambo agenda akoreshwa n'abantu, ariko iyo ibihe bihindutse ashobora kubagiraho ingaruka. Mu gihe umuntu ayavugamo hari igihe aba yumva nta kibazo, kandi koko wenda bikamera nka bya n'ingwe uhagarikiye n'ingwe aravoma, ariko ingwe itagihari cyangwa se byari no mu Kinyarwanda ngo iyo zihinduye imirishyo, usanga bamwe mu bavuze ayo magambo bihisha cyangwa se bakabura aho bakwirwa kubera ko bavuze amagambo atari ngombwa mu gihe runaka. N'ibi ngibi niko bimeze. Icya mbere cyaravuga ko abagore ari bo bayoboye igihugu, kandi si byo. Nawe kandi arabizi, ariko kugira ngo bashyiremo ikintu cyo kumva ko ngo ari abantu ngo bakataraboneka, agomba gushyiramo ikintu cyo kubeshya kugira ngo bumve ko bafite iryo shema, ngo biyungamo agaciro. Ibi ni byo baba bita ngo kwihesha agaciro. Mu kanya mukomoje ku ijambo ndumva ari Benwa warurikomojeho avuga ngo indangagaciro. Indangagaciro za FPR mu Rwanda ni ibinyoma gusa, ni ukubeshya, ni uguteranya, ni ibintu bidafatika, ni ibintu by'icyuka biri aho. Kera twajya tubyita ngo ni siyasa, ariko bidafite icyo bivuze. Kubeshya abantu ukabatera igipindi gusa kugira ngo bajye muri gahunda y'ibyo ushaka kubashyiramo, bidafite aho bishingiye, ni ikibazo gikomeye. Ibyo byarakorwaga mu gihe cya mbere FPR gifata igihugu, tukagira ngo wenda nuko abantu bakivuye mu ishyamba, abantu bakiyubaka. Ariko hashize imyaka 26 FPR iyoboye u Rwanda iri mu igihunga yinjiranye nacyo gifite. Nta kintu na kimwe FPR irimo gukora haba mu bayobozi bayo cyangwa se mu bakadere bayo bakora badafite igihunga. Amagambo yabo yose, disikuru zabo zose zerekana ko nta cyizere bafite, ubwabo nta cyizere bifitiye, ahubwo bagashaka kugira ngo abantu babacengezemo icyo kintu cyo kubahata, kubagirira icyizere kandi nta gihari. Aya mahame ya FPR turayazi twese. Nta na rimwe mu mahame ya FPR ifite rikurikizwa, kandi si uko ridakurikizwa n'abaturage b'u Rwanda cyangwa abanyamuryango wa FPR, ntirikurikizwa n'umuyobozi wa FPR n'abandi bose bakurikiranye mu nzego zabo. Amateka ayo mahame bavuga ni icyuka kiri aho ngaho, wagira nta n'umwe ubyemera cyangwa ubyizera. Nta na kimwe cyasubijwe muri byo, kubera reko igihugu kimeze noneho nk'ikitakigira ubuyobozi, abantu bose bameze nk'abantu bakora ibintu by'ubutekamutwe gusa, bimeze kera nk'ibyo twavuga ngo abantu bakina amakarita cyangwa se n'iza muzungu na rara. Ahantu hatagikoreshwa amategeko ngo hakoreshwe ubushishozi kubera amarangamutima y'abantu bayoboye igihugu. Igihugu kimeze rero nk'icyabuze abayobozi, cyataye agaciro, none barimo baragenda babwira abantu amagambo biboneye, kugeza aho ubwira abanyamuryango ko bagomba kubaha ayo mahame nk'uko bubaha amategeko y'Imana. Biteye isoni. Iyo Mana se ahubwo uretse na Tanaziya pero ubundi bari abayobozi bayo na Kagame urimo bari wicaye amane, iyo Mana arayizi. N'aba ngabo twumvishe b'intore ngo n'abapasiteri ngo n'abantu bazi Imana, uwo mudahogora numva ishuri i Kigali akavuga ngo nta hari ngo abavuganye na Samputu Toronto. Barangiza bakazanamo Imana mu bintu by'amatiku n'amacakubiri. Ahubwo se umukristo utabonetse mu bihe nk'ibi ngibi byo kwibuka Kizito n'icyo Kizito yamariye igihugu, uwo muntu w'Imana utaboneka aho ngaho, iyo Mana avuga we arayizi. Ahubwo akavuga ngo abantu ngo ntibakundwa n'abanzi b'igihugu. Ni ikibazo gikomeye cyane
ku bantu bahaye imana barimo kunyuramo muri iki gihe nabo n'imana kandi igorewe muri uru Rwanda. Izina ry'imana riratukwa cyane, barikoresha uko biboneye, bakarivuga uko bashaka. Gusa icyiza kirimo ni uko imana ivuga ko ngibyo ngo murabikora nk'abihorera mukibwira ko mpamwe namwe, ngo ariko igihe kizagera ibyo bariya bose bigira n'ibyo bakora byose, igihe kizagera bishyire ku mugaragaro. Hari abantu bakinisha imana bakagira ngo koko ntihari, ariko abanyarwanda barabizi ko ihora ihoze, irabyemera. Kizita akagenda ikabyemera, abandi bakagenda. Tumaze gupfusha abanyarwanda benshi bagenda bazize ubusa, bazize mu nyangire, bazize akamama, bazize uburenganzira bwabo ko banze gupfukamira ikigirwamana, bakoresha uburenganzira bwabo nubwo bahabwa n'itegeko nshinga ntavogerwa. aho Kagame akabajyamo bose akabakindagura, akica, akamarimbura, akoresheje abo bahungu bitwa ko ari bo bavandimwe bacu. Ngiki ikibazo dufite gikomeye, ariko nubwo bigeze aho ntabwo bivuga ko imana icecetse, ntabwo bivuze ko imana itabona, irabizi. Kwirirwa rero bayigaragura mu kanwa, birirwa bayikinisha ngo izaze bivuganire izenko. Ubu koko urafata Bibiliya ukayisanisha n'amahame ya FPR koko kumva ko ibyo bintu amasaka n'amasakaramentu koko biragendana. Ariko ntabwo twabibarenganyiriza, niko bameze. Isi yabo cyangwa se igihugu cyabo kimeze kirimo abasinzi, bameze nk'abasinzi basinze mu byinshi, harimo n'ibyaha, harimo n'amaraso y'abanyarwanda. Ibi byose ni ingaruka y'ibyaha byakorewe kuri ubutaka bwacu bw'u Rwanda. Muri izo ngaruka ye nizo turimo dutuma n'ubundi tuvuga ibi kandi tukumva n'ibi ngibi bano bavuga, biteye agahinda. FPR yatandukanyije abanyarwanda ku buryo hatagize igikorwa ngo imana itabare, abanyarwanda bashobora kwisanga twongeye gusubira mu macakubiri ashobora kumena amaraso mu buryo bukomeye cyane. Ubu ngubu uwica n'umwe turamuzi, n'abakoresha n'abamwemereye ni nk'izo ntore zose, ariko hatagize igikorwa wasanga abanyarwanda dusuye mu muvurungano utari ngombwa. Ninde wahawe umunyarwanda kwita undi umwanzi w'igihugu? Inyangarwanda. FPR ejo hashize iza mu Rwanda yitwaga Inyangarwanda, bitwaga abanzi b'igihugu, babyitwa na MRND, none birimo irabyita abandi. Ikibazo cy'abanyarwanda twiga ariko ntitwige ngo dufate, ukumva kuko ibyabaye kuri kanaka ubwo niwe bireba, ubwo wowe ntibikureba, kandi wicaye ku ntebe y'uwo nguwo yari yicayeho. Cya kabiri, reka nsubire kuri aya magambo y'uriya meya yavuze mu Bugesera, Richard Mutabazi. Yavuze ngo ibibazo ngo bigiye aho birakomeye, ariko mu bushobozi bwabo bafite ngo bakemure ibyo bashoboye. Barabizi neza ko FPR ifite ibibazo by'ingutu, imyaka 26 igashira batarakemura ibyo bibazo. Hera ku kibazo cy'ubuhunzi cyonyine, reka mvuga icyo cyonyine, ni byinshi cyane. Ntabwo najya mu by'amategeko, njye mu bwisanze muri demokarasi, njye mu buzima gatozi bw'abanyarwanda. Umuntu wese ko afite ubwigenge n'uburenganzira ntavogerwa ku buzima bwe n'umutungo we. Wavuga byinshi ntabwo twabirondora, ariko reka mvuge icyo kibazo cy'ubuhunzi. Abanyarwanda bari hanze bahunze leta ya FPR, batahunze MRND, batahunze MUDER, ni benshi ntibagira ingano, baruta n'abari barahunze izo ngoma zombi za mbere ya FPR. Bivuze iki? Bivuze yuko yabyaye nibatubeshya ngo imvugo niyo ngiro. Ntabwo ari byo, ahubwo ya mvugo yabo si yo ngiro. Abanyarwanda rero bagikomeje gukurikira FPR mu buhumyi, bameze nk'abantu bigura, kandi bazi neza ko abo bayobozi ba FPR bamena amaraso
sinzi igituma batitandukanya ahubwo ikindi abanyarwanda turarwaye twogejwe ubwonko cyane kandi bikabije cyangwa se twatewe n'abadayimoni kuko ntabwo numva umunyarwanda uri hanze ushobora kuvuga ngo arakunda FPR cyangwa ngo arita abantu ibigarasha akumva ahagaze ku maguru ye abiri atuka bagenzi be kubera ko ngo badahuje ibitekerezo akabita ibigarasha akabasuzugura akagira n'aho abagambanira ku buryo bamena amaraso ngo kubera ko ashaka kujya kubona pasiporo y'u Rwanda gusa mwazabona uko ajya ngo ijye i Kigali gusa ngo ku kibuga cy'indege bakamwakira kuko nteze kujya mu Rwanda ubundi ugomba kubisabira uburenganzira muri FPR kujya mu Rwanda cyangwa se kuba umunyarwanda bisaba se FPR zitanga ubunyarwanda ntabwo uhabwa n'ishyaka iryo ari ryo ryose ubunyarwanda buhabwa n'igihugu uvukamo nyine ariko abanyarwanda kubera ko tukiri mu bujiji ibintu byose tubireba mu ndorerwamo z'ubujiji noneho nibyo batubeshye tukabyemera none bakabikora ngo kwa kuri bakavugishije ukaguhakishwa Imana itubabare cyane uyu meya rero azi neza ko ibibazo bafite n'iby'ingutu ariko buriya ibyo aba yanavuze ni byinshi ariko ibyo baba bavuze kenshi bashatse kuvuga nyine ngo abanzi b'igihugu kuki FPR imara imyaka 26 ikaba ifite abanzi b'igihugu abo yita abanzi b'igihugu ikindi tubisobanura kenshi ariko abanyarwanda bakwiye kumenya yuko FPR ntabwo ari iyo gihugu FPR ni ishyaka nk'ayandi mashyaka icyo batandukaniye nuko FPR iyoboye igihugu ariko ntabwo ikwiye kwitwa ko ariyo gihugu yewe na chairman wayo ariwe Kagame nawe ntakwiye kumva ko ariwe igihugu ni perezida w'u Rwanda ariko si we gihugu iyi myumvire y'abanyarwanda rero mu gihe itarahinduka izi ngorane n'ubundi twahuye nazo muri 1994 dushobora kongera kuzisubiramo ingaruka kandi zikomeye turazifite nuko n'abacikacumu nka Kizito Mihigo ubona ingaruka byamugizeho kubera gushaka kunga abanyarwanda kumva abahutu kumva ni icyaha gikomeye akakizira akagenda yaka ubuzima Samputu Jean Paul gusuhuza Masabo Nyangezi bibeye icyaha bamuciye muri groupe buriya bamuciye no mu ntore bamuciye buriya no mu Rwanda hari ntiyazanasubirayo uranyumva iki kintu cya Munyangire Masabo Nyangezi yarafunzwe arafungurwa nta mandada arafite ariko umushuhuje ngo ntago agomba kubaho ibyo ni ibiki abanyarwanda bakwiye kumenya yuko twagushije ishyano kandi ko Satani yateye igihugu kiyobowe n'abadayimoni kandi kubera ko agakiza kabuze mu abanyarwanda bateye umugongo Imana bimika imana zindi cyangwa se bimika abadayimoni bakorera shitani izi nizo ngaruka dufite navuga ngo 80% bari muri FPR abanyarwanda none se iki gihunga kiri mu biki gihunga ni iki niba abanyarwanda 80% bari muri FPR ni kuki bashobora kwitwaza ayo mahame kugira ngo bayahongere kwifashisha Bibiliya ngo bumve ko izo nyigisho zacengera nuko nta munyarwanda ushobora kumva FPR ni ikinyoma gusa kiraho ni icyuka kiraho barashyiraho Bibiliya ngo bumve ko babifata kuko n'ubundi bazi neza ko abanyarwanda bashuze bose basigaye bumva Imana yonyine nta handi ubuhungiro bufite abo bitwa muri FPR se arimo arayibabwira kandi nibo yabasenyeye yabanyaze yanyereje abana babo buri birengero yafashe abo bantu nk'aba barafinda n'umugore we bafashije FPR kugera ku butegetsi yafunze batomu by'abagamba ba Rusagara ba Nyamvumba bo abantu bose igihugu kiri mu icuraburindi ariko kubera ko abanyarwanda benshi bahisemo kuyigwari barawugeza gusa bakajya tukajya gushwana ubwacu hagati mu twego kugira ngo tujye kurwana ahubwo n'ikibazo kitwugarije FPR ni ikibazo cy'u Rwanda kandi igisubizo no kugira ngo dusenge Imana dufashe dushyireho n'imbaraga muri dushoboye
ahubwo abanyarwanda twongeye dushyira ubwenge ku gihe, dukoresha impano z'ubwenge dufite bunyuranye, tubashe kureba uko twaramira u Rwanda. Naho iby'iyobokamana byo FPR murabizi ko yaciye iyobokamana mu Rwanda. Ibi ngibi byose bavuga ni amarashya mugeni, ariko nta mana, nta n'iyo bemera, ahubwo barimo barafungura amadini ya shitani ku mugaragaro, bakazana ibyihebe mu Rwanda. Ayo niyo madini yabo, ariko imana yo abanyarwanda ntibagwe mu mutego wa FPR, nta mana irimo, nta n'iyo bemera ko n'ijambo ry'Imana barikuye mu itegeko nshinga. Murakoze cyane. niwe ukoze Pasiteri Habimana Jean Claude. Nyuma y'igihe kinini ndagushimiye cyane kuri iyo analize, ndetse itari igarukiye gusa kuri ariya magambo yavuzwe na Tanazi Kamanzi, ahubwo no kuri ya myitwarire y'abo bantu bita intore. Urakoze cyane. Reka rero nk'uko nari nabibasezeraniye, dusoreze ikiganiro cyacu ku butumwa twahawe n'uyu iyi nkeragutabara iri mu Rwanda, ndetse nkaba nkangurira n'abandi bumvaga ko ari ikibazo cy'uko bataduha ibitekerezo byabo, ko tugikomeza gushakisha uburyo tuzajya duporoteja amajwi yabo kugira ngo batange ibitekerezo byabo, ariko badatinye ingaruka zishobora kubabaho mu gihugu imbere. Ubu rero reka twumve ni Ruzigamanzi David watwoherereje ubutumwa, reka tumwumve. yitwaga itsembabwoko n'itsembacemba, nyuma bakabihindura ngo ni itsembabwoko ryakorewe abatutsi. None se Kagame n'abambari be bayobewe impirimbanyi z'abahutu zari zibumbiye mu mafuka, zari zifite ibitekerezo bizima byubaka, ndetse zagize uruhare runini cyane kugira ngo Habyarimana asinye amasezerano ya Arusha. None se muri abo abaguye muri jenoside bangana iki? Ari hehe agatwirinzimana? None se Kavaruganda Joseph, Ngango Felicien, Gatabazi n'abandi benshi bazize iki? None se abana b'Inyange babwiye ngo nibivangure n'abatutsi bakanga, bose bakabarimbura, kuki batavugwa? Cyangwa kuki bo batibukwa? Ese ubwo ntabwo babaye intwari? Ese amateka yabo ntacyo yakwigisha abanyarwanda? Ese uhisha aya mateka we aba agamije iki? Nimureke guturika abanyarwanda, kandi rero nimureke guteranya abana b'u Rwanda. Ntabwo mukwiye kuvuga ngo icyaha ni gatozi, mwarangiza mugategeka abana b'abahutu ngo nibihane ibyaha byabasha. Ese abahutu bose barishe? Ese nta muhutu wapfushije muri jenoside? Ese iyo abandi bibuka we yibarira he? None se abo bana bategekwa kwemera ibyo bemera, ibyo batakoze, byo bibarema n'iki? Ese ubwo ni bwo bumwe n'ubwiyunge? Ese ibyo niko kubaka u Rwanda rw'ejo? Ese nibyo bita guca jenoside burundu? Oya, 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 turabyanze rwose. Nibarekeraho kubeshya abanyarwanda, nibarekeraho guteranya abana b'u Rwanda. Igihe ni iki gushyira ukuri ku mugaragaro. Igihe ni iki cy'ubwiyunge nyakuri. Umwanzi w'u Rwanda ni nde? Ni uyu. Uwa mbere ni Ingabire. Ntucike amateka y'u Rwanda, ntuhishe ukuri ku byabaye, n'udashaka kwemera icyaha cye ngo akihane.
ni uteranya abanyarwanda agamije kugira agatsiko kamushyigikira, n'ureba ku nyungu ze bwite aho kwita ku nyungu z'abanyarwanda, n'uteranya abanyarwanda ubwabo yarangiza akabateranya n'ibihugu baturanye, n'ubuza abanyarwanda uburenganzira bwabo kugeza ubwo ababuza guhinga icyo bashaka, n'upfuka iminwa y'abanyarwanda ngo batavuga cyangwa ngo batavugana iby'ingoyi ibabuza kugira ngo batibohore. Kagame yahimbye iturufu, uvuze ukuri ku byabaye ngo arapfobya jenoside, yarangiza agasubira inyuma agatsemba abacikacumu basigaye, ba Rwigara Sinapolo, ba Rwabukamba, ba Jean Mucyo, ba Kizito, ba Kabera Siyeri n'abandi benshi batemewe. Uwo ni we Kabarebe yita umukiza w'abanyarwanda. Noneho bavuze ngo abasha kujura n'uwapfuye. Ibyo ngibyo birababaje abanyarwanda, ntabwo bikwiye, nimunyumve neza. Bahora bacurika amateka y'igihugu cyacu bagamije kubeshya abanyarwanda, cyane cyane urubyiruko, kugira ngo baruyobye, babacurike mu byo bishakiye no mu nyungu zabo bwite, kugira ngo bakomeze gushyigikira ingoma y'ikinyoma. Reka rwose reka mbabwireho gato, igihugu cyacu cyagize ibyago kuko cyategetswe n'abantu bikunda aho gukunda abanyarwanda. Urugero, muri 1959 bati revolution y'abahutu, Kayibanda arangije afata abaminisitiri bose abakura muri Nyamabuye Gitarama. None se abahutu cyangwa rubanda nyamwinshi yari Gitarama cyangwa Nduga? Ngaho nawe neza. Ikindi, ese ubwo yarakosoye iki? Ko bavugaga ko ubwami bw'abatutsi bwabahejeje inyuma, yarabarashije iki? None se abahutu bo mu zindi ntara bo bari bungutse iki? Ese ko dukeneye ni ukwiganzurana cyangwa ni ugutunganya igihugu cyacu tugakosora ibidatunganya? Habyarimana ati sinabyemera. Abakuyeho Kayibanda na leta ye, arangije bose abashyira muri gereza, abicisha umunyu n'akandi gashinyaguro. Niba mbeshya uzanyomoje umbwire abo bagabo aho bagiye. Ese ntibari abahutu? None se bari bakwiye kwicwa? None se niba baragiriye neza abahutu bakiturwa urupfu kandi bishwe n'abandi bahutu, ibyo ni iki? Mutekereze neza. Mu kanya ndaje mvuge ibya Kagame n'ibyo kucunga. Mvuye kuri Habyarimana, abakiga bati natwe tubonye ijambo, maze sinakubwira, mureke twizure ku banyanduga, maze duteze imbere Rukiga, Ruhengeri, Gisenyi, maze Kibuye, Gikongoro na Nduga yose tubareke. Maze bageze ku Batutsi bati tugomba rwose gukora ibishoboka byose tukabahaka nk'uko nabo
baduhatse. Kugira ngo tubigereho rero tugomba kubabuza kujya mu mashuri yisumbuye. Ikindi tugomba kubima akazi. Abari hanze reka bagomba gutaha. Ibyo ni iki munyurire? Bene ibyo bibyara iki? Ese tuzahora muri urwo? Muri 1994 Kagame ati ndaje, ngiye guca ubuhunzi burundu. Ahubwo iyo avuga ati ngiye guteza ubuhunzi, ahageze abari mu gihugu barahunga, maze abavuye mu mahanga n'abo yazanye nabo arabashwiragiza, abandi arabica. Yica abahutu, yica abatutsi, abacikacumu, abagande n'abandi bose. None arashaka kubaka ubwami bw'abega, aho base wabo abari na Rutegeko bagejeje niho yasubukuriye. Yubatse akazu k'abega, abanyiginya arabasiga uhereye ku mwami Kigeli, Rwigara n'abandi. Ntabwo ikibazo cyacu ari amoko. None se ku Rucunshu Sharega barwanaga n'abanyiginya bose se ntibari abatutsi? Mumenye neza ikibazo cy'igihugu cyacu, tubashe kugicisha. Icambere, abategetsi babi babesha abanyarwanda. Icya kabiri, imivumo y'uruhererekane. Urugero, umuvumo w'akavuno, ati muzaruhe uw'akavuno. Umuvumo wo ku Rucunshu, Rutarindwa ati uko umwega yimye ntugatanga umucyo. Umuvumo wo gutwikirana n'amaraso yo muri 1959. Umuvumo w'amaraso ya Kayibanda na leta ye. Umuvumo w'amaraso yamenetse muri 1994 kugeza uyu munsi. Dore icyo dukeneye ni abayobozi bazima bahuza abanyarwanda bakabunga, maze bagasenga nyabyo, bagakuraho umuvumo ku gihugu. Yari Ruzigamanzi David, Inkeragutabara, i Karongi. Murakoze, murakagira Imana.
aha niho rero bakunze b'ikiganiro cyacu igihe ni iki dusoreje ikiganiro cy'uyu mugoroba. mwari kumwe nanjye Jean Paul, ariko ndagira ngo mbahe udutangazo duto, amatangazo ya gahunda y'ibiganiro byacu. Ejo ku mugoroba hari ikiganiro na Ashile Kamana, aho azagerageza gusobanura bamwandikiye bimwe mu bigize ibirangantego bya ARC cyangwa se urunana nyarwanda ruharanira impinduka. Hari kandi ikiganiro cyacu uyu munsi na Jean Paul kizaba ku wa kane, aho tuzagaruka ku bibera mu karere, aho hari umujenerali wapfuye wari usigaye ukuriye ingabo muri Nord Kivu, Masisi na Rutshuru. Uwo mujenerali rero akaba yapfuye urupfu rutarasobanuka, ariko Kigali ikaba iri mu bikekwa. Rero nzabigarukaho ejo bundi mu kiganiro uyu munsi na JP ku masaha yanyu nk'uko asanzwe, aho ibikomeje kubera muri kariya gace bidasobanutse rero bitanga indi sura. Ku cyumweru nabwo ndateganya gutangiza ikiganiro gishya kizakiza yenda igihe kitari buri gihe, ariko ni ikiganiro cy'ubwisanzure n'abanyapolitiki, aho nzajya nsaba abanyapolitike kuza kugira uruhare muri ibyo biganiro. Ubwo rero kuri iki cyumweru tuzaba turi kumwe na Mpayimana Philippe umaze iminsi ariho yikoma amashyaka ya opozisiyo, ariko turabizi ko nawe yagiye mu Rwanda agerageza kwiyamamaza biramupfana. turagira ngo azaze rero atubwire iryo banga rindi yenda yaba afite we anenga abandi. Ni ku cyumweru amasaha ya 11:00 za nimugoroba ku masaha ya Washington na New York. Reka rero bakunze baraditeme tubasezereho kandi tubifurize ibihe byiza aho muri hose. Mwari kumwe nanjye Jean Paul. Kamara